Botike se umuntu ugiye kuri botike aragenda akararayo. Nonese urabizi ko wari wambwiye ngo ngende ndebe ko Claude ari kuri butike. Urashoboye muko ndenze urananiye pe, urananiye rwose. Ahubwo yambwiye ntabwo Mbwira. Ntabwo isambaza bari kuryohereza muri iyi minsi. Dore ye, ubwo se uri kwigira ute? Uri kwigira utera? Ni inama ubuze neza. Isambaza ntabwo bari kuzohereza muri iyi minsi. Ni isoni. Uvuye kubonana na za nswarara zawe z'abagabo. Ariko se mama, ko wari wantumye kuri botike, hari ahandi hantu wari wambwiye njye? Mva imbere nkuri iyo sura imbere. Mva imbere! Mva imbere! Ukora iki se ko nta n'ibizungu binyura hano ngo umuntu mwana bikomore? Cyane ibizungu nabyo ko bisigaye bibitsa kuri telefone kenshi umuntu atumuye. Umuntu yabyaka foni ma njyewe rero. Wese haza amatiri ya danje ya danje ariko. Agatara amaze nk'iminsi mwana damu amaze iminsi ku gatara narakubiswe wa mukire wo muri karitsiye. Uramuzi se ari ishimwe yawe meze agatara narindiho noneho kagiye kwiteka. Niho naburaga bose. Meze neza none abakabuze rwose wumve ngo ni rasiyo ya saa sita aba yaje. Tubyanze rwose. Mbona n'ikintu murafata? Nta kintu twe twafata. Ubwo twagirwa nawe rwose. None se kundi mwajyaga munaza mu rugo mukansuhuza? Aba umuzamu ukubita aramuwawe aratwirukana iyo tuje arahita adufatira ku gipangu agahita. Ntacyo nzamubereka ajya bareka mu buryo bwiza. Nta n'akantu wadutera rwose. Murashonje? Tumeze nabi kabisa. Hari ahantu muzi resitora hano hafi se nziza hari rwose? Ni nziza hari ni muri niba. Oya ni. Ubwo nanjye turi busange muri gihe n'inzira nta kibazo. Okay, ngaho muze. Yari, urarangiza gufura imyenda naguhaye se? Ntabwo ndasoza. Ni hano. Genda kuri botike ugure amasarisa uzane. Ase mama, uri kubona imvura itari kugwa? Oya. Genda, ibyo by'imvura ntabwo. Ngaho basiniza ko babuze kwawujyana. Ntawe nguhaye. Ntabwo njye rero muri iyi mvura rwose. Ntabwo. Si kukumva reba nawe ukuntu imvura Ati inzira genda di. Ni iby'abakobwa bo muri iyi minsi ndayihaye. Kuri ntabwo njyayo kure. Genda vuba. Ntabwo njya muri iyi mvura gusa wowe ntabwo uri kwiga. Ndavuze ngo sohoka. Mama wambabariye ngo. Ndavuze ngo sohoka jya kunzanira sarisa nitekere. Gira vuba. Ntabwo njyayo basi tuba muhungu wawe uzi. Umuhungu iki? Umuhungu uramuhemba ku kwezi. Umuhemba ku kwezi. Ntabwo njyayo ni ukuri muri Gira vuba se nyine genda. Ntabwo njyayo. Ntabwo ndi bujyeyo ni ukuri. Reba ukuntu wamfurishije mu mvura yose. Gira vuba, gira vuba. Ntabwo njyayo ni ukuri. Uyu mukobwa di. Umwana utari uwawe abishe inkunda ko. Girira vuba genda ujye kunzanira sarisa. Gira vuba genda. Ese uri kubona nagenda muri iyi mvura Genda ko? genda genda genda. Oya ntabwo njyayo ni ukuri. Ngaruke Muri iyi usanga mvura. wagiye. Singusanga aho. Oya ntabwo njya muri iyi mvura ntabwo njyayo. Rebera nk'ubu birangira ariko se nk'ubu koko mama akumara. Uyu munwa koko nzawushyira ryari mana yanjye? Rwose turakwemera wowe. Bwamuryohera. Ejo tuzaze mu rugo. Ejo. Ariko boss yaranabuze. Sha abana mwe, ndaza kubashakira akazi ni ukuri. Boss, wabugize neza kabisa. Ko kujya mbagura ibiryo Ejo gusa, tuzaza noneho. Ngomba kubigisha ukuntu baroba ifi, apana kurya iyo barobye, sibyo? Gucapuza kwa Nyabireta. Muracapuza? Turacapuza. Kwa kundi bambura abantu nk'ibintu bari kugenda? Gucapuza, ujya uvugisha ukuri, ugiye botayo agushakira akazi. Namwe baza n'inshuti zanjye koko. Ugomba kuba ni ukuri, ni inzara ibidutera. Ni inzara ibibatera, ariko umuntu abahindura ubuzima mwabiri. Ye boss, duha akazi kabisa. Yego, nta kibazo, ndaza gukoresha uko nshoboye ndebe ukuntu abahindura ubuzima, ariko nzabakoresha test ndebe. Boss, Ubone dufite kubahindura imbaraga, ubuzima. dufite Sibyo? imbaraga boss, turashoboye. Turashoboye. Hose ni ukuri, ntabwo ari byo. Gukoza no kuri Imana wicuza. Imana ibizi ko barara ariko. Ngaho ni mutya. Mwese muheruka kurya gihe ki? Muheruka kurya ryari? Ntabwo reba uko mbona. Ukoze nimugoroba hari umuhango w'iyevoka. Uze kubimbaza ntashoboye. Nibwo bimwe. Yewe, hatagira n'umuntu ubiducakuza mana. Azatwara abana babaye. Babaye. Gusa icyo mbemera, mucisha mukagira akantu k'isuku. Ntabwo waba kuri uyu muhanda bahita bagupakira pandagari. Iyo ibyo uciye ahangaha ikigutwara. Munzego mujye mugira Dore tuba twishize ku cyangwe. Dore babazane n'agasosi. Rero musigare murya, muri kumva? Ejo muzaze nshaka ukuntu abashakira akazi mukore. Tuzaza bose, tuzaza. Udakora ngo ntakarye, sibyo? Mu gitondo turazinduka. N'abahindura ubuzima ntacyo naba Saa 11 kandi tuze. tuziranye. Ngenda hagera saa Nta 10. kibazo, muzi. Gongaho. Saa 10 ndaba nahagera. Boss, cheers boss. Muryoherwe. Ni umuniga. Nkunda no gucakuza umuntu ibindazi mu Boss ni umuniga, ni umuniga, ndamwemera. Azaduha n'ibindi biraka. Uriya mugabo ibintu yankora yagatsindwa ra asa abakene b'iyi minsi koko. Reba agize kuba nta kazi afite, muha akazi nka ntunganyiriza amatafari, none reba yose yarangiritse koko. Uzi ko nzaramura imbarwa niko mwana we? Ndebera gusa nk'ibi ni ibiki koko? Dore umushinga we napanze hano, uri kumva mwana we? Napanze ko kubona hano hari ngiye kubaka sitasiyo. Uri kubona ukuntu nakora sitasiyo n'udukantine two gucururizamo, nibyo bikwiriye hano. Nari napanze ko iri taka babumbamo amatafari, hanyuma nkazayubakisha iki ya manegisi, kuko hano ushobora kuzakoresha amaboroke sima iki, udukantine nzubaka hano. None reba amenshi yarangiritse koko, ngiye gushaka Reba abandi byose. bakozi babikora. Umugabo yaraguye mu kintu. Harimo amatafari y'imbarwa yonyine yonyine gusa, do andi yose yarangiritse. Kandi ngo boss ko mavanse ibintu narabikoze, nkoreza ibihumbi bingahe, none do nta n'ibyo yigeze akora neza. Hano hazajya sitasiyo nziza. Reka mwana wanjye, turategura. Uzayimubaza. Ese mubaze urebye ubona uzabikora? Ntawe umugabo icyakubwira inombero mba mfite, mba nzifite zo kumuka. Muri wowe, mu by'ukuri wumva uzaba iki? Cyakuzamura nkawe mu bitekerezo nk'ibyawe. Umva. Ni njye rero model wawe mbese. Wowe. Uzaza rero ujye ubwa nzakwereka nta bintu. Nta by'ubu. Ibi kugira ngo tubigereho mu masaha 24, uri kumva? Na n'ubu ngira ngo urabibona, ni ukuryama amasaha 4, uri kumva? Kandi umunyabwenge yaravuze ngo kora cyane ku buryo wumva ububabare, kubera ko ubukene bwo bubabaza kurusha ubundi ugakora ugakora. Ntabwo wakira utakoze. Uno mugabo tuzamuteza imbere rwose. Rero ukuntu bimeze, reka mpamagare, hari abahungu bajya bakora ibiraka nk'ibi, ndaje mbahamagare, aya matafari bayatunganye neza, bajyane aho agomba kujya, bongere babumbe n'andi. buryo mbona amatafari ahagije menshi. Njya mbona bakunda gukora ibiraka hano muri karitsiye, iki iki. Alo? Ese shaka n'ubu mumeze nkaho muri mu rusaku bite? Igira hirya ho gato. Noneho si mwamwe ngo murashaka kanzabaha akazi? Hano hari akazi mfite, hano ngiye kubaka sitasiyo, mukoreshe uko mushoboye muhagere, hari amatafari ahari, mwayireba ahandi hantu mwashyira ku ruhande, mubumbe ayandi ku mu minsi 3 mwe mubumbye amatafari 2000. Wowe ushobora no kubona akanya, niyo wahagarara ugateraho akajisho gusa, niyo utanabavugisha ugateraho akajisho ukareba ko bari gukora nta kibazo, kwisubirira mu byabo. Ako pa namwe Ugashaka ukuntu wazama akabanza. Ibintu nkora byose ni wowe nkora nura mushiki wawe, ariko nta mpamvu yo kubibaho uko niboneye gutyo. Mugomba gukora namwe mukangaragariza, urumva, mukangaragariza ko muri mwe mwifitemo impano namwe yo gukora mukiteza imbere. Ntago njyewe ntago waba imbwa ngo bikunde, ariko buriya jye ari katani ntago nigeze ngira Bonjour. Ngo kajuri wewe. Akazi ka bosi nubwo kavunanye, ariko uriya mu bosi nge naramwemeye. Utaziba kintu uragira ngo se wongeye ujye ujya gushikuza. Ariko mwana burangiye mvuye mu buzima bwo gushikuza, sibyo? Mani buriya uriya mu bosi gushikuza ntabwo ari ibintu byiza mani. Uramerutse gushikuza agasisitazi gasigara karira mani, numva nanjye hari agakobwa nashikuje mu minsi yashize kararira. Akaba wowe ushaka no kubafata ku ibere, niyo mpamvu. Njye numvaga nakababarira nkisubirira ibya romani. Igose. Numvaga nakabarira nkisubirira ibya. Njye ntabwo nasubira mu cyaro mani. Avuye mazi imyumbati nubwo nanayivuze i Kigali. Uriya mu bosi mani nimbona turi gukorana neza. Uriya mu bosi ni umwana mwiza. Yewe nzanamubwira nyijyanire ku ishuri. Mva kadu. Noneho n'iki kintu ni amafaranga azayasanga ahangaha.